nkagira amahirwe gusa yo kongera gusomaho intama imwe nishaka n'ijerekani kaba agacuma cyangwa agacupa ariko kavuye ku irembo ry'i Betelehemu. Ni inama rivuze ngo nibishaka ntibibe ibihe birebire ariko bibe bizwi neza ko bivuye ku Mwami Imana, kuko hano i Betelehemu yari yarahabyibuhiye rata. Haleluya! Wakongera kasomya kuri aya mazi. Iyo wagiranye ibihe n'Umwami uhora ukumbura bya bihe, kubera ko ibihe byiza muririmbyi aravuze ngo ibihe nsenga Uwiteka nibyo byonyine bijya bintarura mu mpagarara, ngo nigiraho datari mbona uko muganyira ibyo nkenye byo. aravuga ngo mu bihe byanjye by'umubabaro ibyo bihe bimpumuriza umutima, maze namara guhumurika nkagira imbaraga zo gutsinda ubukana bw'umwanzi. Ndi muri ibyo bihe byiza byo gusenga. Selobe nesta sifowayi inesansote kidewe. Iyo turi mu bihe byiza dutsinda ubukana, ubwo tureba n'ubwo tutareba, dutsinda ibitero, ibyo tuzi n'ibyo tutazi, dutsinda imbaraga z'abarozi, ababishaka n'abatabishaka, abatanze make n'abatanze menshi. Dutsinda ubukana, tugatsinda ubukana bw'abahiga twebwe, tugatsinda ubukana bw'abahiga imiryango, tugatsinda ubukana bw'abahiga abana, tugatsinda ubukana bw'abahiga ubugingo n'umubiri, tugatsinda ubukana bw'abatubariye iminsi ku ntoki. Dutataye wine pini wa hari ubukana, isi y'umwuka ikandagira, ijuru rikavuga ngo ni mu amahoro. Niyo mpamvu Dawidi yavuze ngo nzajya ndyama niziguye. Iyo turi mu mwuka, aya mazi y'i Betelehemu utayakumbura ujya umugirira ubwoba. Nkumbuye kunywa wakongera akansomyaho. Ibihe byiza byo gusenga havamwo amazi, kandi ayo mazi ahembura abagenzi, kandi abagenzi iyo bayanyweyeho barongera bagakomera, bibuka amasezerano naho yaba atinze kuko abazasohora, kuko aba yaravuzwe n'Imana ishobora byose, Imana idapfa, Imana idasaza, Imana irusha abakuru bukuru, yera idapfa. Imana ishimwe. Aravuga ngo ndogenda kumbuye ngo haboneka mw'intwari we ngo zitwaranira mu ngabo z'Abafilisitiya. Cyo bita gutwaranira mu bikomeye, ukarwana bikomeye, ukihangana aho abandi bananiwe, ugakiranuka aho abantu bareba naho batareba, ugakora ibyananiye abandi, udafite sapoti gusunika. Uri gusunikwa n'ijambo rivuga ngo kuko Umwami Imana izantabara, iyavuganye natwe, iyacu niyo kwiringirwa, iri kumwe natwe, ni intwari kandi y'imbaraga. Iyavuze ngo ntituzapfa, tuzarama. Dutekerereza abantu imirimo Imana ikora. Urubyaro rwacu ruzigishwa n'Uwiteka, abadukomokaho bazakomera, ntabwo bazaba imirizo, bazaba imitwe emita. Iyo turi muri uwo mwuka dutwaranira mu ngabo z'Abafilisitiya, tutitaye ku bihe turi kunyuramo, tutitaye ku majwi. Haleluya! Rero Dawidi yarakumbuye, birakunda natwe dukumbura iwacu, dukumbura ibihe byiza. Idutegekerera hari kandi ibihe bikomeye, ibihe bigoye n'ibihe by'ubukonje ntabwo ari twe binyuzeho twenyine, n'abatubanjirije babinyuzemo. Biravuze ngo umugenzi wese akwiye kutica ifunguro rimurimo, akwiye kutica amasezerano, akamenya ko ibihe ari kunyuramo hari n'abandi babinyuzemo kandi barakomeza barakiranuka. Kubera ko buriya ntabwo Imana izadushimira yuko turi abantu b'ibihanyazwa, abantu b'ibihangange, abantu bafite amazina akomeye, ko hari abantu bahemukiye Imana kubera amazina bafite, akegamira intebe y'icubahiro akibagirwa Imana yimwicajeho. Reka mbababwireho, hari umugabo umwe ngo wari umugaragu witwaga Yerobowamu mwene Nebati, umwana w'isereda w'isereda nyina yitwaga Seruya. Ngo Imana yatumye inyuze mu kanwa k'umuhanuzi witwa Ahiya w'Ishiro, iramubwira ngo gendana ibitambaro 10, ibitabure ibipande 10, urahurira na Yerobowamu mwene Nebati mu nzira, umubwire ngo ntitaye ku bugaragu urimo, nitaye ku myaka urimo, nitaye ku gahinda, nitaye kuko uri umuntu ugayitse, nguhinduriye amateka, nguhaye kuzayobora imiryango 10
ya Isiraheli, ndi Uwiteka ubivuze. Kugeza naho ngo yari uwo kwa Salomo, yari umugaragu wa Salomo, kugeza naho byatangaje Salomo abyandika, aravuga ngo dore hari ibintu nabonye bitangaje, ni ukubona uwari umugaragu yabaye umwami. Ibyo bintu impamvu Salomo yabitinzeho ngo ni ukubera Yerobowamu uyu nguyu. Bivuze ngo iki? Ubwe nawe yarebaga ukuntu atanamugira na shefu mu bwami bwe, noneho atungurwa no kubona ayoboye imiryango 10 y'Abisiraheli. Ni ukuvuga ngo Imana itubonamo icyo abantu batatubonamo. Ibintu birakomeye. Arangije rero ngo Imana iramuhindura kugeza ku rwego yicaye ku ntebe ayobora imiryango 10. Uzi ko yabyibagiwe? Intebe yicayeho igatuma ayobya Abisiraheli, ngo agashyiraho ibinyana 2, akaba ati mujye mubisenga, ntimuzasubire mu rusengero rw'i Yerusalemu, kuko Yerusalemu niho hari ya miryango 2 yasigaye. Aravuga ati nibahura nabo ntago bazemera yuko mbayobora, bazumva ubwami bukwiye kuguma kwa Dawidi. Ubwo n'ubwoba, aho abantu basigaye bibagirwa Imana bakabivanga n'ibindi, akagerageza kwiyegereza abantu ngo bakomeye, ngo bazamuvugira, ngo ntari kumwe n'abantu, ngo nta Imana si kugeza aho ngaho wari uri kumwe nande. Ivugana nawe Imana igukura aho utaruzwe, utari ufite ukwitaho, wari kumwe nande. None amaboko yagukuye aho ngaho, ubu tuvugana ugeze aho abantu bakureba, ugifite abantu bakuri inyuma bakumva bagutega amatwi, nibwo inaniwe kukugeza ku mugambi wayo, nibwo utangiye kwitabaza amaboko y'abantu. Dawidi arakombora, arabangwe cyampa mwongera nkinywera ku mazi y'iriba ry'i Yerusalemu. Hari izindi zo zinarota, hari irindi yerekwa ryaboneka, nakongera nkigira imbere. Uwiteka yavuga n'iby'uru rugamba, yarurangiza neza, yambwira amakuru y'ibyo ntari gusobanukirwa. I Yerusalemu, i Betelehemu, nubwo hababaje, ariko hava amazi abamo iyerekwa, hava amazi abamo ibihe. Amazi y'i Betelehemu abayanyweye barakomera. I Betelehemu aho wavuganiye ni yera, ni naho bukwiye gutekereza cyane, ukongera gukumbura ibihe byiza byaho. Abantu gukumbura iwacu turabikwiriye. Imana itugire neza, dusenge. Igitabo cya 2 cya Samweli ibice 23, duhere ku murongo wa 14 tugirefo gato. Aravuze ngo icyo gihe Dawidi yari mu gihome, kandi abanyagihome cy'Abafilisitiya bari i Betelehemu. Murongo wa 15 ari nawo ntego. Dawidi akumbuye aravuga ati icyampa kabona unsomya ku mazi y'iriba ryo mu irembo ryo ku irembo ry'i Betelehemu. Maze abo bagabo b'intwari uko ari 3 batwaranira mu ngabo z'Abafilisitiya, bavoma amazi muri iryo riba ryo ku irembo ry'i Betelehemu, barayajyana bayashyira Dawidi, ariko yanga kuyanywa, ahubwo ayabyarira imbere y'Uwiteka. Aravuga ati ntibikabeho Uwiteka kuba nakora ntyo, ndebe nywe amaraso y'abantu bahaze amagara yabo. Icyo cyatumye yanga kuyanywa. Ibyo nibyo byakozwe n'abo bagabo b'intwari uko ari 3. Kandi Abishayi mwene se wa Yowabu mwene Seruya niwe wari umutware wabo 3. Yakaraze icumu rye yica abantu 300, maze asangira n'abo 3 izina ry'urangirire. Imana idufashe.
rero mfite ijambo ry'Imana rifite insanganyamatsiko ivuga ngo umwana ukumbura iwabo wese bitinde bitebuka azajyayo. Umwana wese ugira umutima ukumbura iwabo bitinde bitebuka azajyayo. Iri jambo rirandyohera cyane. Ni igihe Dawidi yari ari mu ishyamba. Uriya urugamba rwose rwaba urwo mu mwuka n'urwo mu mubiri, urugamba rugushyira mu ishyamba ntabwo ruba rworoshye. Kandi twebwe dukunda kureba umugani w'umwanditsi w'Abefeso ngo intambara zacu ntabwo ari izo mu buryo bw'abantu, ngo turwana n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru, ngo turwana n'ibintu bidafite inyama n'amaraso, ngo ni ibintu bidafatika mu iyi si ngo urebeshe amaso, ariko biba bihari. Urugamba rero rwacu ukurikije iki gihe cya none, iyo urebesheje amaso byanga binoga, urabireba ukabibona ko natwe turi mu ishyamba ryo mu mwuka. Uyu Dawidi ngo aricara yumva inyota yo gukumbura iwabo i Betelehemu. Mwibuke ko iwabo kwa Yesayi ni umuhungu w'i Betelehemu kwa Yesayi. Akumbura iwabo. Haleluya. Ngo arakumbura ngo yo nibutsa amariba y'i Betelehemu. Buriya umurokore udakumbura ibihe byiza yavomeragaho. Haleluya. Nakumbure kuzura umwuka wera, nakumbura abera bahimbaza Imana, nakumbura abantu barimo bakira indwara, nakumbura abarokore barimo bahoberana bagundirana. Uyu murokore uzamenye ko yatakaje inzira y'iwabo. Niyo mpamvu nababwiye ngo umwana wese ufite iwabo. Noneho Dawidi umwana w'i Betelehemu, umwana ufite ubuhamya bwo ku gicumbi, uwababariye i Betelehemu, ariko kandi yaherewe n'amasezerano hehe i Betelehemu. Yahuriye n'ibimushungurira i Betelehemu, bashushanya uzaba umwami ntibamubonemo, byakorewe i Betelehemu. Ariko nimikwa agakurwa mu ntama agahabwa inshingano akaba umwami uzayobora abandi, nabwo byabereye i Betelehemu. Yibuka urwo rugendo aravuga ngo yo nkumbuye ya mazi y'i Betelehemu. Aya mazi y'i Betelehemu ariho akumbura. Ariko ibyo bintu urabyumva? I Betelehemu nubwo ahafitiye amateka. Nubona umurokore muri kugendana mwene se utagira amateka y'uru rugendo, nushaka uzamugendere kure ntacyo azakumarira, kuko aya mateka y'urugendo niyo atwibutsa abo turi bo, niyo atuma turinda ibihamya biri muri twe, niyo atuma tuvuga ngo naho yanyica napfa nyiringiye, ibyiringiro byanjye nzabimanukana. Haleluya, haleluya. Iyo ufite aya mateka ntabwo imiyaga iguhungabanya. Wibuka ko hari n'irindi ryakeye, akavuga ati se hari n'iritari ryarakeye, Satani we urarushywa n'ubusa. Nibuka amajoro menshi ijoro ryakesheje. Ni ukuvuga ngo ubundi umurokore utagira ubuhamya abura n'ibihamya. Dawidi rero yari azi neza urugendo rw'imibabaro yababariye i Betelehemu, yari azi neza inzira y'umusaraba y'i Betelehemu, ariko yibuka amazi y'i Betelehemu yasomye agasubizwamo imbaraga, akibuka amazi y'i Betelehemu yasomye kurinda akura ibimuhiga bihari. Yayibuka akavuga ati ndakumbuye nubwo ndi mu ishyamba, ariko nongeye gukumbura ya mazi. Haleluya. Dawidi aravuga ngo aya mazi y'i Betelehemu nubwo nayanywereyeho rimwe na rimwe asharirira, ariko hari n'ikindi gihe nayanywereyeho bavuze ngo ibi biryo ago turi mu biryo nyirabyo atari yaza.
buriya iyo usomye ibindi bitabo bya teolojiya bikubwira ko yari arimo gukumbura ibihe, intebe aho yasezeranijwe ubwami, aho Imana yamubwiriye ngo dore n'uwo Samweli muri ba bandi 6, haguruka umwimikishe amavuta asimure Sawuli agihumeka. niwe uwo nguwo. Bibiliya iravuga ngo ayamusukiraho imbere y'abakuru be. Niyo mpamvu yakumbuye amazi y'iriba ry'i Betelehemu. Aravuga ngo nubwo nahababariye, ariko amasezerano arimo ancugusa agatuma mba no mu ishyamba nyakuri Betelehemu. Sinshobora kwibagirwa ibihe byiza by'i Betelehemu. Umurokore mwiza wariye ibyo kurya byo mu nzu y'Imana neza, ntabwo yibuka ibihe bibi yahagiriye, ahubwo yibuka ibihe byiza yahagiriye. Kuko ibihe byiza byo mu rusengero nibyo bituma dukumbura mu rusengero. Haleluya. Dawidi rero bambuye, ndakumbuye wampa amazi yo ku iriba ry'i Betelehemu. Bibiliya irambwira ngo habonekamo abagabo ngo b'intwari, ngo batwaranira mu ngabo z'Abafilisitiya. Ijambo ryitwa gutwaranira mu ngabo ni ijambo rivuze ngo ni ukurwana aho ubona urupfu. Gutwaranira mu Bafilisitiya, Abafilisitiya bari abanzi b'Abisiraheli, ntago bari abakunzi, ntago bari abashuti babo, ntago bari abo kubabatiza no kubakomeza no kubaha amasakaramentu, bari abo kubica. Ariko ngo no mu gihe bikomeye ngo haboneka abagabo b'intwari batwaranira muri izo ngabo z'Abafilisitiya. Baravuga ngo mwa Bafilisitiya mwe, ntabwo tuzakora ibikorwa by'ubutwara ariko mutagihari. Mugihari ijuru riracyakora, mugihari tugera i Betelehemu, mugihari umwuka wera azakomeza, mugihari tuzumva amakoro. Aleluya. Muririmbyi yaravuze ngo nkunda kumva amakoro y'umurwa uri kure hategera ibyago, kandi umucyo wawo ni umwana w'intama. Aravuga ngo umunsi umwe nzawugeramo. Hari igihe rero tuba turi inaha ariko turi abagenzi. Nigeze ngira ikigeragezo ndarwara, kandi ndwara indwara nyine ikomoka ku bibazo natewe n'abantu. Umunsi numvaga ndembye, numva amagara arimo acika, ndabwira Satani, ni Satani rero ndagira ngo nkubwire ko niyo napfa ntabwo impundu zavuga iwawe zizavuga mu ijuru. Ndimo niyumva nkumva ndi umugenzi ujya mu ijuru. Urarushywa n'ubusa, nta mpundu zizavuga iwawe naho napfa. None ni ijambo rikomeye ryo guhorana ibyiringiro, ugakumbura iwanyu, kandi ukumva utari umugenerwa, wo gukumva uri umwana mu rugo, uri umwana mu rugo. Haleluya. Haleluya. Arangiye ngo arakumbura. Ni ijambo riryohera. Umwana udakumbura iwabo uzajya umenya ko yabaye ikirara, yabaye igihomora. Umwana udakumbura iwabo ntaho agira, udakumbura iwabo ntaho azi. Ni kimwe, ntaho azi, ntaho agira se, cyangwa baramuciye. Ubu hari abantu ijuru batakiri abana baryo, batagikumburana naryo kuko nta connection bafitanye naryo. Maze iminsi nigisha, nerutse kwigisha, Imana iransura, nirirwa nikurira amarira. Ariko amarira yayandi yakagahinda kazanwa n'umwuka. Kamwe biriva ngo nagenda ko mu buryo bw'Imana. Kubera iki nariraga? Nabajijwe ikibazo n'umwuka, ntafite umuntu, numva wama nk'igiterane cyuzuye nka stade nk'eshanu, aribwo nibura naruhuka ndivuze. Imana irambwira ngo ko mwese, nagendeye kuri rya jambo nararyumvishe rije rivuga ngo turinde umwa mu cyimbo cya Kristo. Numva ni ryiza, ariko iryo jambo rirankubita ndashira. Rirambwira ngo none ko abantu bavuga ko ari umwa mu cyimbo cya Kristo, Kristo wabambiwe itorero, Kristo wemeye guterwa imisumari, Kristo wambaye ikamba ry'amahoro, Kristo bambitse ubusa ku musaraba, Kristo wapfuye kubera abantu, Kristo waripfiriye. Ibyo bintu abantu inyereka nyine abantu b'abapasiteri mu ngeri zitandukanye, cyangwa se reka mvuge ngo abantu bahagarariye umurimo mu nshingano zitandukanye bose. Irambwira ngo niba koko ari intumwa mu cyimbo cya Kristo, Yesu aramutse aza agahagarara imbere y'ayo materaniro bahagarara imbere, ibyo bintu bari kuvuga nawe nibyo yavuga koko. Niba koko ari intumwa mu cyimbo, ubundi ngewe intumwa mu cyimbo, mbaye intumwa mu cyimbo cyawe, nuko aho mpagaze mvuga ibisa n'ibyo nawe wavuga, nibwo mba ndi intumwa mu cyimbo cyawe. Umwambasaderi wese w'igihugu
aramutse ageze muri icyo gihugu akajya avuga ibintu byo mu muryango we, akavuga ibintu byo mu rubyaro rwe, akavuga ibintu byo muri bizinesi ye, ntago yamarayo kabiri igihugu cyahita kimwirukana, kuko ntago yaba akiri mu nyungu z'igihugu, yaba ari mu nyungu ze bwite. Kugira ngo igihugu gikomeze kumurekera muri ka kazi, ni uko avuga inyungu z'igihugu aho ahagaze, ni uko ahora avuga igihugu cye cyamutumye, ni uko atava mu murongo igihugu cyamuhaye. Iyo awuvuyemo aba yabaye undi wundi, wani aba yabaye ugambanira igihugu cyangwa se uri mu nyungu ze bwite. Niko bimera, ndetse yanakurikirana. Abo rero amageze sintinya kuvuga ko hari abantu bitwa abakozi b'Imana ijuru rizakurikirana kandi bidatinze, kubera ko bagiye mu nyungu zabo bwite cyangwa babaye abagambanira igihugu. None se koko Yesu aje kuri ubwo buntu Imana yeretse konsulira ambwira ngo rega nturenganya abantu, ibyo bari guteseriva none ibyo bagaburira abandi nayinzara. Nasomye muri Amosi 9 ngo dore hazaba w'inzara, ngo ntago azaba ari inzara y'ibyo kurya, abantu bazaba bafite amatama n'amatayi, ngo ariko azaba ari inzara y'ijambo ry'Imana. Ngo bazakubita ku nyanja imwe bajye ku yindi, bajye bava mu rusengero rumwe bajya mu rundi, bajye bava ku musozi umwe bajya ku wundi, bajye bava mu ijoro bajye mu manywa, bashaka ijambo ry'Imana bari buri aho. Umupastor ahagarara imbere y'abantu bati hi hu ho ha, ati nimuvuga ngo hi hi, nyumvira ibyo biryo bibyibushye ubugingo, ubwo bugingo bwabaho nayinzara. Imana yarambwiye ati rega wirenganya ababirya, baba ari ababikonsoma, baba ari ababitanga, ati bose bafite inzara, barimo bagaburira, ubagaburira arashonje, n'abagaburira nabo barashonje. Rero nubategerezemo gukomera, kuko n'ubundi bari kurya ibiryo by'inzara. Iri funguro ridashyitse, funguro ritahembura ushonje cyane. Noneho Dawidi rero ngo arakumbura, ngo akombora amazi y'iriba ry'i Betelehemu, aravuga ati yo, ati wakongera rimwe gusa akampa gusomaho we, tisomyeho, ati nkanywaho, ati nahembuka, nkongera nkibuka ibihe by'abera, nongeye nkanywaho, hari ibintu byahinduka muri jye. Nkanywaho gusa nkongera nkuzura umwuka wera, nkweyeho kuri ayo mazi y'i Betelehemu, ati amasezerano nari mfite yavugururika, nongeye stansotike donita we, nkweyeho hari ibintu byakoreka. Arakumbura